Karasire Strong numwe mu banyabugeni baserukira Rwanda mu bihugu byo mu mahanga yarokokeje genocide yakorewe abatutsi mu kigo cyo kwa Gisimba Damas icyo gihe yarafite imyaka 8 gusa ubu hashize imyaka 23 genocide yakorewe abatutsi ihagaritswe avuga ko ageze ahashimishije mu iterambere kandi afite icyizere cy'ejo hazaza nyuma yo gukora exposition nibwo naje kugira abantu benshi tunadukorana mu 2009 nza kuza kubona award ya Interhealth na USAID byari fatanyije yari ku bintu byo gukora ama bande dessinée muri uwo mwaka nyuma aho haje kuza gukomeza aho mu 2010 mbona indi award ya UN yari ku bintu bya painting na installation nza kugira mu nama opportunity menshi atandukanye njya mu bihugu bitandukanye muri Asia muri Europe ahantu atandukanye no mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika ndatekereza ko maze kujya success ugeneje na mbere ya nyuma ya genocide tugisa nk'aho ubuzima tubona butaragira umurongo harimo intera igaragara hagati y'uyu munsi n'icyo gihe nubwo amateka ya genocide yasize ibikomere mu mitima ya benshi Assumpta Happy Umwagarwa wari ufite imyaka 15 nawe warokokeye kwa Gisimba ahamya ko ari icyizere cy'ubuzima ubafite inzu icuruza ibitabo mu mujyi wa Kigali ikintu cy'ingenzi navuga nageze muri iyi myaka 23 nukongera kumva ko nshobora kubaho natangije iki gikorwa inzu igurisha ibitabo narayitangije biturutse cyane ku nyuma yuko maze gushyira hanze iki gitabo ntekereza ko abanyarwanda dufite icyo kuvuga umunyarwanda wese ibyo yagiye acamo afite inkuru ye ifite icyo yakwigisha isi twakwigisha isi urukundo twakwigisha isi kubabarira twakwigisha isi uburyo dukwiye kubaho kugira ubumwe ariko kandi twakwigisha isi uburyo umuntu ava muri ibyo byose akiteza imbere kuri ubu bamwe mu barokokiye kwa Gisimba babaye ababyeyi basanga umurage baha abana babo ari uburere bwiza birinda gusubira mu byo ababyeyi banyuzemo cyatwubaka nuko tutasubira mu byo twavuyemo no kwigisha abana bacu kugira ngo batazajya mu bintu twebwe ababyeyi babo banyuzemo bakomeze bo ku Rwanda rw'ejo heza Gisimba Damas wagaragaje uruhare ndetse n'ubwitangiye mu kurokora ubuzima bw'abahigwaga muri genocide yakorewe abatutsi bari bahungiye mu kigo cye avuga ko ari umunezero kuri we iyo abona iterambere ry'abanyarwanda barokokiye mu kigo cye hashize imyaka 23 genocide yakorewe abatutsi ibaye abarundi nabaje kurokora barokokiye aha ngaha turi ibyishimo mba mfite nuko ntabwo nari nzi ko bishoboka none ko Imana yabishoboje mukabaho mukiri kumwe mu gihumeka ukibona ukuntu bari gukura bateye imbere ari abagabo n'abagore bafite ingo bafite abana bafite akazi keza gashimishije nabo bari gutanga umusanzu wabo ku gihugu ibyo byishimo urumva biba birenze abarenga 400 nibo bahungiye mu kigo cyo kwa Gisimba mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi benshi bari biganjemo abana avuga ko yabeshyaga intera hamwe yewe akanaziha amafaranga kugira ngo akize ubuzima bw'abari bihishe mu kigo cye mu mwaka wa 2015 nibwo yambitswe umudari w'ishimwe nk'umurinzi w'igihango kubera ibikorwa bitandukanye yakoze Chantal Kanamugire Televiziyo Rwanda i Kigali